munsi mushya datumpaye ndashimye uyu mwuka untije n'ukuri data ndashimye reka iriri bitangiriro by'ubuzima bushya nciye bugufi datunyumve nitwa Uwera Sara abenshi banzi kuri Sanyu nkaba ndi umuririmbyi uririmba indirimbo z'Imana murakoze sa amakuru ni meza uyu munsi tuzaniye iki mbazaniye indirimbo nshyashya kandi nziza yitwa gute yitwa umunsi mushya umunsi mushya umuntu yatekereza wenda ibindi bintu ku ruhande wowe ujya kuyihimba yaje gute irimo ubuhe butumwa kugira ngo wenda umuntu wayumvishe ikamufasha arusha no gusobanukirwa ikintu kirimo afite no ni indirimbo igaruka ku ishimwe cyangwa se amashimwe umuntu akwiye kugira yubyutse bigakunda ukabona wongereho umunsi wo kubaho uwo munsi ntabwo ugomba kupfusha ubusa ugomba guhinduka ntube uko warumeze umunsi warangiye ugahinduka mu mibanire n'abandi ugahinduka mu byo wari uteganya gukora utakoze ukabikora neza ni umunsi ukwiye kumva ko ugomba guhinduka kandi ntugusiga uko wari uri ko gusiga uri umuntu wahindutse kandi wahindutse bifitiye umumaro abakuzengurutse ugasaba n'Imana kugira ngo uwo munsi ntuze kwira byibuze nta somo ry'ubuzima ukuyemo ni ukuvuga ngo ni umunsi mushya Imana ibukongereho gushima ugashimira Imana kuko ntacyo urusha ababyutse bapfuye ababyutse barwaye rero umuntu wese abakwiye uburuko bukeye gufata umwanya agashimira Imana Imana imwongereye agaheko kubaho kugira ngo agire ibyo ahindura ku buzima bwe murakoze hari aho ihuriye n'ubuzima wenda bwa bwite cyangwa ni ibintu rusange warebye nk'umuhanzi urabyandika Of course nanjye mbafite amashimwe nk'umwana w'umuntu hari byinshi Imana iba yarankoreye ariko twarebeye muri rusange kubera ko wenda urugero muri 2020 na 2021 twa hano mu isi habaye icyorezo cya COVID tuzi neza imiryango n'inshuti bapfuye ugasanga wowe urinde cyangwa ngewe ndinde tutagiye muri icyo gihe nuko hari umugambi Imana idufiteho so nabo twavugiraga muri rusange ako nanjye ntago bivuze ko ntabuze amashimwe mfite ku Mana yego ibitekerezo bakire nyuma yaho igiye hanze nibihe abantu bayakiriye gute muri rusange nyine wenda urebye commentaire ziro kuri YouTube n'abandi mwagiye muhura mu buzima busanzwe nabonye abantu barayakiriye neza barayishimiye nkurikije commentaire mbona yaba inbox yaba kuri channel yanjye ya YouTube cyangwa kuri IG cyangwa Instagram mbona ko abantu ni indirimbo irimo gufasha umuntu buri wese ko bukeye hari n'abayicuranga bakanyohereza utu video ko uko bukeye barayicuranga kubera ko yumva ko irimo amagambo avuga ibye avuga ko yishimiye iyo neza y'Imana ayo mahirwe y'Imana agiriwe kugira ngo yongererwe umunsi wo kubaho so bambwiye ko yaje ikenewe ku muntu wese wumva ko agomba guha agaciro amahirwe Imana yamuhaye ku buzima bwe rero mbona abantu barayishimiye cyane kandi n'abashimira ko bakomeje kuyumva no kunshyigikira Imana ibaho umugisha ubundi se yakozwe nande mu buryo bw'amajwi n'amashusho murakoze cyane yakozwe na Kina Music Crema niwe urimo uramfasha muri iyi minsi nkuko agenda afasha abahanzi muri rusange ni nawe wayanditse yarayanditse aranayikora muri production ya audio kandi namushimira yakoze umurimo udasanzwe Pastor Kirema Imana imuhe umugisha vraiment imuhe umugisha yego hari abatekereje ko noneho wagiye muri Kina Music cyangwa se hari ukuntu mugiye gukorana uburyo bwimbitse cyane kurusha indirimbo niko bimeze oya arimo aramfasha nkuko n'undi wese n'abandi yagiye abafasha batari muri label ye nanjye nsimvuga ko ndi muri label ye ariko naramwitabaje aramfasha kandi mpereye kuri iyi ndirimbo yayikoze neza kandi akomeje kumfasha nzi ko Imana izamufasha n'ibindi bikagenda neza uko nzajya mwitabaza kuko ni umuntu mwiza ni umuntu ufite ubumuntu umuntu wese umwegereye amutega amatwi akamufasha so arimo aramfasha ntabwo ndi muri label ye hari indi mishinga mufitanye se kugeza ubu hari uyu mushinga wa umunsi mushya buriya Imana nimfasha ubwo nimba nzamugiraho umugisha
niyenduko bizakunda kuko mbona ari umuntu umva umuntu kandi akamutega amatwi sinzi ko wenda ntabwo yanyangira yego uretse wenda ino ndirimbo nshyashya twabonye agiye hanze hari indi mishinga ufite urimo gukoraho ijyanye n'umuziki nyine kugira ngo ino wenda nihashira igihe runaka abantu bumaje batangiye nyine kugenda basa nkaho bayibagiwe uhita ubazanira izindi nyinshi hari uko bimeze ubu ndi kuririmba mba numva ari ibintu nararamo nkanirirwamo kuko ndabikunda biramfasha kandi ntekereza ko hari n'abafashwa n'indirimbo mbasha gushyira hanze so kubera ko ari ikintu ndimo nkunze mba numva ntazacika intege ni ukuvuga ngo icyo nshaka kuvuga ni uko ntazahagarara nzakomeza nkore mu gihe nkihumeka nzakomeza nkore indirimbo zagiza Imana ifashe nkore n'indi gutyo gutyo kugeza umuhamagaro ufite kuri iyi si urangiye yego bivuze ko ubwo hari izindi ndirimbo ziri nyinshi cyane yego kwitega album ryari muzayibona nzalonchinga nzababwira igihe nikigera ariko uwo mushinga urahari ndabyifuza ndabyifuza kandi nzi ko Imana izamfasha nkabigeraho yego yego uvuze ari ikintu uvuze mu kanya mpita nibaza iyo ugiye nko kwandika indirimbo ugendera kuki biza gute nk'umuhanzi urasenga bikaza nk'umukristo cyangwa se uba wiciye wabona situasiri hanze ugahita wandika indirimbo biza gute murakoze akenshi njyewe sinzi kwandika ahubwo umuntu aranyandikira agakompoza indirimbo njyewe mfite gufata mu mutwe rero akenshi abandika spirit cyangwa se idea iva muri bo wenda nkaba nababwira ushaka kubwira umuntu story y'icyo indimo cyangwa se icyo ntekereza ushaka guheraho ahimba cyangwa se we akareba ibifitiye sosiyete akamaro hari abantu bafite iyo mpano rero muri abo nibo bahimbye zira zose kimwe n'umunsi mushya yahimbwe na Clema so sinavuga ngo igitekerezo kivaha ahubwo ngirirwa amahirwe nuko uwo muntu wayihimbye ahuza neza n'amarangamutima nari mfite rero sinize nashidikanya ko biba birimo umwuka wera cyangwa se birimo Imana kuba umuntu yakora indirimbo ukumva ko ijyanye n'icyo watekerezaga haba harimo connection n'Imana ntago ari we baba bamuhaye nka ide kuvuga ati wenda uyu munsi tugiye kuririmba ku buntu bw'Imana akandika noneho ukaza uririmba oya ntago naba mbeshye ngirwa ubuntu ko abamfasha mu guhimbiza indirimbo bo baba bafite indi mpano idasanzwe muri bo so ntabwo mbahama ide ahubwo nsanga ku byo nibwiraga nshaka gutanga amaide cyangwa se ibitekerezo bo deja mu mutima no mu bitekerezo byabagezemo yego umaje gusohora indirimbo enye zose nta nimwe wari nta nimwe wanditse nizo abantu bagiye bakwandikira hari ukuntu nasanze ntashoboye kwandika cyangwa se nshaka gutanga igitekerezo nkavuga ntangaha wenda hajyamira ijambo ariko narabigerageje guhimba nsanga byaranze kuririmba byo ubona nibyo byahata nibyo nshoboye gukora yego nka Clema se muhimbira yandikira indirimbo yarayanditse araguhamagara cyangwa se wenda mwari muri kumwe muri studio arakubwira ati hari ibintu nshaka kuturirimba reka nandike none nguhe beat uririmbiremo byose arabikora production yose arayikora warahimba kubera ko ni impano imurimo ahubwo ukagerageza kwakira no kumva neza ibyo ashaka gukora ukabikora nk'uko abyifuza ubona umuziki w'aba w'igitsina gore muri gospel umeze gute uhagaze gute ugeranyije wenda n'ibihe byatambutse kuko nzi ko ari ibintu bakurikiye cyane guhera kera ubona bimeze gute mbona hari indi ntera bifata dukurikije mu gihe cya kera cyangwa se imyaka wenda sinkuze cyane birenze ariko imyaka amaze ku isi ubona ko muri iyi myaka hari impinduka zidasanzwe ku mwari n'umutegarugori mu muziki yaba wa gospel n'umuziki usanzwe bituruka ku cyizere twahawe n'ubuyobozi muri leta n'imiryango tubamo na sosiyete nyarwanda iyo bakugira icyizere akareka ko ushoboye nawe werekana ko ugomba gukora so mbona abahanzi kazi b'abanyarwanda bamaze kuba benshi kandi bahagaze neza by the way bahagaze neza ntabwo bikiri abahungu cyangwa abagabo gusa
natwe twibonye mu muziki kandi mbona ko hari impinduka idasanzwe. Muri kubikora neza cyane. Duhagaze neza. Muri zira ndirimbo umaje gusohora nihe ndirimbo yakoze ku mutima cyane urimo kuri codinga cyangwa se ukimara gutangira kugira umushinga wo kuyikora? Buri ndirimbo yose ifite umwihariko kuri jye. Wenda mpereye ku y'umwana wanjye, buri ndirimbiza bitewe n'ibihe ndimo cyangwa n'ibihe bihari. Noneho umuntu uyikompoje agahuza n'amarangamutima mfite muri cyangwa se ibyo bita mood n'amarangamutima mu Kinyarwanda niba ntibeshye mfite muri uwo mwanya. Ni ukuvuga ngo ntabwo navuga ngo iyi ndirimbo ndayikunda kurusha indi. Kugeza ubu ngubu iyo ndiho cyane ni umunsi mushya. Ni nziza pe, ni nziza. Ntabwo ari ukwivuga ibigo ariko ni nziza. Ni ukuvuga ngo iya mbere nahereye ya mwana wanjye nari muri modu y'uko Imana yangire neza ikampa umwana. Ntacyo ndusha abataragirwa aya mahirwe, ariko nabonezeye ko aya mahirwe bazagira. Rero hari n'izakurikiyeho zindi. Buri ndirimbo rero ifite ubutumwa n'isomo isigira ubuzima bwanjye. Ntabwo rero navuga ngo iyi ngiyi ndayikunda kurusha indi, aho kugeza ubu umunsi mushya iri hejuru. Ni nziza. Niyo waharaye. Birashoboka. Nta ndirimbo yawe se wenda bitewe n'ubutumwa burimo kugeza uyu munsi wenda wahuye nabona kukubwira ngo waririmbye ibintu nanjye numvaga binkora ku mutima byagenze gutya? Indirimbo nyine yagiye ihuza n'ubuhamya bw'abantu. Hariyo ya mwana wanjye ni indirimbo umubyeyi imesaje cyangwa se ubutumwa yaho umwana we ababyeyi bose bayisanzemo. Hari n'abayikorera aka video yabyaye akabibwira umwana we, ukabona ko hari ikidasanzwe yakoze ku mutima y'ababyeyi. Hari iyi ngiyi rero uyu munsi mushya, iyo abantu hari abambwira ati ngiye niryo sengesho ryanjye rya mu gitondo na nijoro. Ni ukuvuga ngo urumva ko hari impact, hari message cyangwa se ubutumwa zisize mu mitima y'Abanyarwanda cyangwa se n'abatuye isi. Yego. Ibyo bikaguha wenda iyihe kuraje? Buriya iyo ukoze ikintu cyangwa se ukagira igikorwa ukora ntubone feedback, ntabwo wagira imbaraga zo gukomeza gukora. Kuko ni ukuvuga ngo abantu ntabwo baba banyuzwe n'ibyo watanze. Rero njyewe iyo bampaye ubwo buhamya butuma numva nkomeje gukora, guhora gukunda ibintu ndimo. Rero bimpa imbaraga zidasanzwe zo gukomeza gukora no kudacika intege, kuko hari abo bifitiye umumaro. Yego. Bikwereka ko muri macyo utarimo kuvunikira ubusa. Vraiment. Tugiye mu tubazo dusanzwe. Uvuye nko ku isi wumva wagaruka mu yihe shusho itari y'umuntu? Napfuye se. Ntabwo nyine mbikwifurije bibayeho cyangwa se uvuye ku isi mu bundi buryo, ariko bikaba ngombwa ko uzagarukaho. Nakwifuza kuba umuntu udasanzwe atari wa muntu ufite ubundi buzima butari ubwo yari arimo mbere. Ni ukuvuga ngo kenshi iyo umuntu apfuye, ngo nimo ndasobanura kugira ngo byumvikane, iyo umuntu apfuye ntabwo uzi uburyo ugiye. Buriya iyo umuntu apfuye abantu bararira bakaba bavuga ati umuntu agiye neza yakoraga ibi, ariko mu mutima wawe ako kanya wari ufite ntabwo abantu bazi ko umubano wawe ufitanye n'Imana. Ni ukuvuga ngo ngize ibyago nkagenda nta mbuto nziza nsize ku isi, cyangwa se ntiyejeje, cyangwa se hari ibyo ntatunganyije. Nakwifuza kuza ndi undi muntu mushya udasanzwe utameze nka kwakundi yari ameze. Yego. Uhuye n'Imana wayibaza iki? Imana ko tuzayibaza byinshi, uretse ko ijambo ry'Imana ritubwira ko nitugera mu ijuru ibyo byose bitazibuka ukundi. Gusa kubera ko ari ikibazo mbajije nyine muhuye nk'ubu ngubu ku isi tutari twajya mu ijuru, ikintu wayibaza? Ikintu nayibaza, nayibaza impamvu cy'abantu bakomeje kubabara no kubaho mu buzima butari bwiza. Ariko iyo mpamvu ndayizi. Naba ngiye kubaza ikibazo mfitiye igisubizo. Njye ahubwo numva nta n'ibibazo nayibaza, kuko iyo mpamvu ni iyihe? Turi ku isi y'ibyaha. Imana yatubwiye ngo nta cyiza tuzabona ku isi, ahubwo tuzabona ibyiza tugeze mu ijuru. Ni ukuvuga ngo ngomba kubaho ku isi numva ku isi itagomba kunezeza.
itari feya itari feya tuzababara kugeza igihe byose bizarangirira so numva nta nikibazo nayibaza ahubwo nayibwira nti nyitwarira mu ijuru kuko niho nkeneye kubona ibyo byiza nawe satani mane zandi ndaguhura nawe nawe numva namubaza iki namubaza impamvu arimo kuduteza ibi byose ariko nawe bamumanuye ku isi agomba kubabaza isi niko kazi ke ahubwo we sinzahure nawe Niki kigutera ubwoba kintu kintera ubwoba ni iherezo ryanjye ku isi kubera ko iyo bukeye umuntu abatekereza imihati y'isi iyo bukeye umuntu hari uburyo uba wibaza se iherezo ryanjye rizarangira gute kintera ubwoba rero nsaba Imana kandi ko ubwo bwoba bwaza shira iherezo ryanjye ku isi rizarangira ndi muntu ki yego misomo rikomeye niki utakaza amafaranga menshi ubu ntacyo ntakaza amafaranga kuko buri kintu cyose mbona gikenewe ikintu ugura cyane se mu cyumweru wenda ni iki byose ndabigura ibikenewe ku buzima bw'umuntu ndabigura ko mba ndiba ko bikenewe kandi sinibwira ko mba ntakaje amafaranga kubera ko hari umumaro biba bigiye gukora yego ni ryari wishimye cyane bidasanzwe njye nishimye cyane n'igihe nabyaraga njye nabyaraga byari inzozi zanjye so nari mbonye ko inzozi zibaye impamo nanjye ngiye kwitwa umubyeyi yego mwana ameze neza abana bameze neza mfite babiri ni abakobwa ni umuhungu n'umukobwa bameze neza cyane ubona hari ugaragaza ibimenyetso bya tarayu y'imiziki nk'umuntu ugicokoza wenda cyangwa ukunda kumva indirimbo cyane muri bo yego nubwo atari bakuru cyane umukuru niwe mbibonaho kuko ndaracyari muto ariko umukuru mbona ko hari ibyo akunda bijyanye na muzike yego bimeze gute kuririmba gucuranga ubuze gucuranga hari geste akora ukabona ko abikunze yego ni ryari wababaye mu buzima nabaye ibihe byinshi bitandukanye rero sinavuga ngo ni iki gihe ariko kubera ko nabwiye ngo iyi si tubamo turabababara nta muntu wo mu buzima butarimo ikintu kimubabaza rero ni ibihe byinshi ariko igihe nababaye ntashobora kwibagirwa kurusha ibindi ni igihe naburaga ababyeyi umubyeyi wanjye nakundaga no kwihangana nyatsake n'uyu muhanzi wumva mwakorana ukomeye ku isi biramutse bibaye ngombwa yewe ngiriwe ubuntu bose twakorana kuko ndabihemera kandi ndanabakunda umwe nyine wenda mu bahanzi yaba baririmba gospel cyangwa se wenda abandi basanzwe ubona bafite kompoto mazahuza wenda no kuba bushaka ko mukorana cyangwa se zahuza no kumva ko mwakorana nk'uko nabivuze mbere buri muhanzi wese afite umwihariko kandi afite ubuhanga bwe so njye navuze ngo ngize ubwo buntu twakorana ariko cyane tugakorana ibijyanye na gospel kuko mba numva ari bwo buryo ndimo niyo nzira ndimo mba numva niyo nshoboye bose rero na amahirwe waba ugize gukorana n'abantu cyangwa bita aba legend ni ukuvuga ngo waba ugiriwe ayo mahirwe kuko bose ndabemera pe ndabemera kandi bafite umwihariko wabo udasanzwe yego ntabwo narumanura ngo n'uyu nguyu kuko bose mba ndabemera nabaye banze ukunda se bose ndabakunda oya ndabakunda cyangwa ukunda indirimbo ubwo ngubwo buri ndirimbo yose burandayumva ndayumva kandi buri muntu wese mukundira nibyo ntahereye umwihariko we ni urugero umuhanzi runaka wenda ushaka kumbwira uti uyu nguyu buri wese afite ubuhanga bwe ntabwo ubwo uko kanaka aririmba ariko n'uyu nguyu aririmba rero ubwo buhanga bwa buri wese ndabumukundira ubwo budasa bwa buri wese ndabumukundira n'indirimbo haraye muri iyi minsi
Eko maraye munsi mushyara. Ndayiharaye rwose sinkubeshye. Yuso kwivuga. Nizindi zirahari nyinshi nziza ariko munsi mushya rwose iri hejuru. Iri imbere cyane. Umaze imyaka 5 ushinze urugo. Ni cyo kintu wabonye cyiza cyo gushinga urugo cyatumwe wenda ugira nk'umuntu inama yatuma nawe agira courage nawe gushaka umugabo cyangwa se umugore. Nakoze cyane. Mu myaka 5 maze urugo ni ishuri. Ni experience cyangwa se no umenyi umuntu avanamo cyambere rutuma umuntu akura mu mutwe. Kuko uhawe ishingano zo kuba umubyeyi ugira mama ariko kabona abana zo kuba umuntu ujere urugo muri rusange. Icyambere navuga zituma ukura mu mutwe. Ikindi gushinga urugo bituma bagura umuryango. Ikindi gushinga urugo bituma ni izindi nshingano nziza ariko zituma umenya icyo bituma umuryango muri rusange. Umuntu utarashaka ntabwo yamenya ibibera mu muryango ariko warugezemo umva ni n'ahantu heza. Ariko ikintu nabonye experience nuko rutwigisha byinshi. Ejo bundi narebaga mu binyamakuru mbona mu Rwanda hari impfu nyinshi zituruka ku bashaka nyine barimo gutemana barimo kwica no kutabi nyine nawe urabibona na za gatanya zabaye nyinshi. Ubona ari iki cyo kirimo gutera ibyo bintu wenda nkawe umuntu wubatse cyangwa se ufite experience yo kuba wenda ufite urwo rugo? Murakoze. Ikintu cya mbere mbona akenshi abantu bashakana batamenyanye bihagije. Ikindi cya kabiri abantu bashaka gushakana bakurikiye imitungo. Ikindi cya gatatu abantu bashakana batizeranye. Ibyo bintu bitatu bishobora gutuma urugo rusenyuka. Nabisobanura wenda ho gakeya. Iyo wamenyanye n'umuntu niyo yaba 80% ubuze imiterere ye. Swati yari mibi ukaba uzayihanganira. Yari myiza thank God ushima Imana. Ubwo ni icya mbere mbivuzeho gatoya. Icya kabiri nari mvuze abantu ni ukutizerana. Ni ukuvuga ngo kutizerana bivamo gufuha. Nimba nakwizeye uri patina wanjye cyangwa se umugabo wanjye igihe nabonye mesaje iturutse aha turagongana. Ikindi ni ukurikira imitungo. Imitungo nimba nje cyangwa kanaka aje cyangwa nsanze kanaka kubera ko mukurikiyeho ABCD nata mpa uburenganzira bwo kubyinjiramo harabaho kutumvikana cyangwa se nibishira. Ndabona ko nta gaciro gifite mu maso yanjye. Ikindi ni ukudakomunika, communication hagati y'abantu ivamo no kwa kwizerana. Mu gihe uwo wizereye cyangwa se umuntu mubana umubere umunyakuri ukamumenyesha hari icyo bifasha mu muryango. So abenshi mbona ibyo bintu biri mu bitera ibyo bibazo. Ubwo birakemuka gute? Birakemuka bivuye cyambere mu gusenga mbere y'uko ufata umwanzuro. Ubukwiye gusengera umuntu wumva wifuza kandi Imana irumva. Ikindi ukabiha umwanya, ukabiha umwanya ntabwo ari ibintu byo guhubukira kubera ko umuntu amubonye hibi cyangwa se yaguhaye umwanya bikaba ngombwa ko wihuta mu gikorwa. Banza usenge Imana izakwereka inzira ukwiye gucamo. Turababwirije tugana no ku musozo. Uteganya kubyara abana bangahe? Ufite babiri. Nibwo Imana umugisha muzabona n'undi kuko ni Imana itanga ni nayo itugenera. So abana ndabakunda ubwo bizagenda kuma nabo. Ntago ugendera ku mubare w'iki n'iki? Ushobora kugendera ku mubare ntuwugereho kubera ko bitavuye mu bushake bw'Imana. Ariko nkanjye nabwiye ko nkunda abana, abo Imana izangira ningenera 5 nabo, ningenera 2 nabo. So ntabwo navuga ngo ndashyiraho limite cyangwa se ngo ndongera, ntegereje ubushake bw'Imana. Wenda ntago ari kwinjira mu buzima bwawe cyane. Hari akantu uvuze mu kanya uvuga abantu gushaka cyambere no kumanza bakamenyana bakagira gute kare nahoze ndimo kureba
we numugabo ikintu nyine mwamenyanye mu rusengero amwasengeraga mwamenyanye mwakundanye mumaze igihe kingana gute muziranye twakundanye cyangwa twakutwubatse mwakundanye hashize nk'umwaka kubanza kumenyana numva niba muntu umwe ku rusengero nk'uko wabibonye ntabwo uhita wihutira kujya muri relationship kuko ntumuzi neza bihagije so twahanye igihe kingana n'umwaka tumenyana yego nyuma murakundana turakundana nyuma tupanga gahunda z'ubukwe byose ubwo byafashe imyaka ingahe nk'ibiri n'igice yego yego ubwo nubwo yarambiwe cumi half aho abiri na cumi na karindwi imibare nimba yibuye ariko ni demiri seze nakoze ubukwe demiri dizuti urumva habanje umwaka umwe wo kumenyana demiri dizuti cyaho haza nyine n'ibindi urumva ariko byo urumva ko mwe haciye igihe kinini umaje kumumenya n'icyo wamukundiye nabanje gushimira imana ko icyo nayisabye yarakimpaye namukundiye ko afite ubupfura n'ubumuntu muri we kandi ibyo bintu bikuyemo ibintu byinshi ntabwo nabivuga ngo mbirangize ya ukigera mu rugo ni ikihe kintu nagukundishije yankundishije yatumye mbona urugo ko ari rwiza ariko wenda we nk'akantu utakundaga kurya kubera wagakunda ukagakunda cyangwa se ibindi wenda simbyibuka kureba nka filime wenda utabikunda wagera mu rugo ugasanga akunda kuzireba bikarangira nawe ubikunze nasanze byinshi tubihuje gusa icyo navuga ni uko yatumye mbona ko urugo ari rwiza dusoza niki wabwira abakunzi bawe nyuma yo gusohora indirimbo nshya ubutumwa wabaha muri rusange murakoze cyane ubutumwa nabaha ni uko sinzabatenguha icyo ni icya mbere ikindi nkomeje kubashimira ko bangaragariza urukundo no kunshyigikira ikindi nkabasaba gukomeza kunshyigikira yewe no gushyigikira abandi bahanzi kuko akenshi abahanzi bafite imbaraga zidasanzwe bashyira mu bihangano twifuza ko baduha amaso n'amatwi n'ibitekerezo byanyu turabikeneye bakareba indirimbo zanjye ku macano yose acaho music ni menshi ariko wenda izwi cyane ni YouTube yitwa Sara Sanyu ugiye uhita ubonaho ibihangano byanjye n'ibindi bintu byinshi bigerekeranye njyewe kandi nkabizeza ko ntagiye guhagarara nzakomeza nkore pe numva nicyo kintu kindezeza umutima wanjye kuririmba ikindi nkababwira ko mbakunda ndabakunda nta buryarya ndumva ari ibyo umunsi mushya ndatumpaye ndashimye uyu mwuka untije n'ukuri data ndashimye reka iriri bitangiriro ry'ubuzima bushya nciye bugufi data unyumve urakoze cyane ndabashimira namwe inyarwanda imana ibahe umugisha ntabwo mucike intege nta nubwo muhuyemo gufasha abahanzi vrema ibyo bintu natwe biduha imbaraga zidasanzwe zo gukomeza gukora imana yagure ibikorwa byanyu murakoze reka nshimire abantu bari badukurikiye kuri mikoro ya Riteos twe turi kumwe na Sara Sanyu twizere ko ubutaha tumuhamagara azaboneka turahari rwose murakoze